Exi Empire Mining Faz yarahagaze, none ni iki gikurikira, ni iki wakora ko bari kutubwira ngo the main mining phase has ended, token distribution in progress, bakatubwira gufollowinga ni yuzi, bakatujyana nyine muri hano muri Exi Empire community, nta nibintu bya danje batangaza gusa, ariko iyi Exi Empire uretse kuba wenda yaramaye NFT nkayigurisha, nakoze iyi video ariko sinzi ngo token distribution process izarangira ryari, sinzi ngo iyi Exi Empire izaba listed kuzihe exchange, kuko na makuru ahagije njya mbona kuri iyi Exi Empire, uretse kubona ba postinze ibintu by'amafoto ngo muri New York City hariho za flat screen zo ku mihanda, hariho Exi Empire nibiki, no kuba wenda iyi Exi Empire yaramaye NFT nkayigurisha, nakweretse video nyine nakoze, ndi kukwereka uko namintinze NFT bamaye ndetse ndi no kugurisha iriya NFT, musiko nayigurishije toni ebyiri n'ibice bitanu, ariko bagiye bakatamo ama percentage yabo cyangwa se commission zabo, muziko nakiriye toni imwe n'ibice umunani. None se ubu ngubu iyi Exi Empire bimeze gute? Ngiyewe rero ngendeye kuri my knowledge, ngendeye kuri skills zanjye gusa, ariko reka mbanze nkumvishe aka video nakoze ndi kukubwira ni ese ko ngiye kugurisha iyi NFT amafaranga araza kungeraho gute? Reka nkumvishe ako ka video mwibutseho gato, wenda mbone uko ndi bugusobanurire, wenda ngendeye kuri my basic skills mfite, uko wenda dushobora kuzabona amafaranga y'iyi Exi Empire, nubwo nabyo bidashoboka. Reka mbanze nkumvishe ako ka video cyangwa se mwibutse kuri video nakoze ubwo ndagaruka mukandi. Gusa ariko ushobora kuba wakibaza ute se umuntu yayiguze mbona amafaranga gute? Hano nyine haba hariho wallet yanjye mba narayikonnectinze kuri Exi Empire, ndetse mwibuke ko navuze ko na hano kuri James ubugomba kuyikonnectaho, iyo ugiye kandi hariya haba handitse buy or sell vouchers, uhita ubona nyine cya mbere ubukwiye gukora hano nukuza ugakonnecta wallet yawe kugira ngo nyine ubone profile yawe cyangwa se ukore account yawe kuri James, nuko ukonnecta wallet yawe babikwerekana hano gutya. Hanyuma reka nkomeze negereze, wenda nimbona na muntu mu byukuri uri kugura iyi NFT yanjye ndaza guhindura igiciro, dore ko nabonye cyamaze no kumanuka, ndaza nko kuyishyira kuri 2.5 ton ahari, wenda mukanye ningaruka nkasanga na muntu urayigura. Reka nkomeze negereze guys. Ego hanyuma guys, ngira ngo nyine nuko wabyumvise, muziko nyine hano twakonnectinzeho wallet ya Tony Keeper, gusa ariko batubwira gukora transaction. Njyewe wibuke na video nimwe nigeze ngo ndi kukusaba gukora iyi Tony transactions, kuko nta nyungu nabibonagamo. Yego wende inyungu narayibonaga, ariko nyine nabonaga atari itegeko, kuko na hano uje uri kubona ko ibyo batubwiye bazagenderaho bari kuduha token, baratubwiye ngo total number of in game currency you have earned throughout the game, your hourly income, so keep upgrading your character, the number of friends you have invited to the game. Hanyuma bakatubwira ngo connect your wallet now and invite your friends, we will reward your effort generously. Uri kubona ko hano nago iyi task yo gukora Tony transaction iri muri eligibility criteria, kuko uri kubona ko eligibility criteria n'izingizi, niyo mpamvu ni wigeze ubona nkora video ndi kugusaba kuba wakora iyi task yo kwishyura iri ya 0.5 ton. Gusa hari abantu nubwo atari benshi cyane, sinzi wenda ahantu begeze kukura makuru bakajya bansaba toni 0.5 toni ngo niyo gukoresha kuri Exi Empire, n'abambwiraga ngo nyaboneka ngo amasaha aramfashe, ntago nari kubabuza nyine kuko niyo choice yanyu, sinzi impamvu
kuko hari nabo nabazaga nese ngibyo muri kubikura bakambira ngese nubona ko ngo hari yangiyo ukijya kuri ya drop ngo ubona ngo bari kukubwira ngo connect wallet ari byo byibinga cyakabiri ngo ugakora ngo tone transaction nyine barabivuga ariko wenda inyungu nge nabonagamo nuko batubwiraga ko iyo ukoze tone transaction izi guhaguha iki wenda ndi kubona hano bitari kuzamo batubwira ko bari buduhe token zingana na biliyoni 600 n'imisaga ukuntu ego ngira ngo nibyo ngibyo wenda niyo nyungu ariko se ubundi nizihe exchange zizaristinga iyi ex empire na mayobera guys gusa ariko nyine wenda ngendeye kuri my skills nkuko nari nabikubwiye niba bazohereza token zacu hano kuri Tony Keeper gusa nta nyungu baba bafitemo kuko nabo babona inyungu ariko nyine do tradinze iyi coin yabo kuma exchange iyi coin ikajya kuma exchange kugira ngo nabandi bantu bashobore kuba bayigura ariko nyine kuri Tony Keeper muziko nyine utakoraho trading sinzi rero uburyo iyi X Empire izakora ibintu byayo niyo mpamvu njyewe nari naratinze no kuyijoininga kuko mu byukuri na makuru ahari ntago nakubwira ngo iyi project ni yabande ntago nakubwira ngo nabahe baterankunga yabonye ahubwo wowe niba ubizi nyandikira muri comment kugira ngo nabandi nyine babone amakuru niba hari ikintu uzi kuri iyi X Empire niba uzi wenda exchange zaba zizayoristinga niba hari amakuru uyiturushaho tubwire muri comment nyine nawe tuzagushimire guys hanyuma rero niba warayikoze nyine wenda no gutegereza uri kubona ko bari kutubwira ko nyine the main mining phase yarangiye dutegereze token description event dutegereze TGE ngira ngo nani zindi tasks zihari gusa wenda nanjye nimbona update guys nzababwira nzabagezaho iyo update kuko nabonye hari abantu bakoze cyane bari bafiteho 8.5 billion profit per hour iyo ariyo imwe muri eligibility criteria bazagenderaho baduha tokens kuko uri kubona ko hano bavuze ngo the hourly income nyine niri ya profit per hour aha ikindi kintu nyine musiko nababwiye kuri kati naraye mbabwiye kuri kati nubwo nyine kati nago kati za ratingwa kuri Binance sinzi rero ukuntu mu byukuri izaduha airdrop ingana kandi itazajya kuri Binance nyine kuko iyo coin ibaye listed kuri Binance ibifite chance nyinshi nyine zo kuba yazamuka cyane kuko Binance niyo the first exchange niyo exchange ikoreshwa n'abantu benshi rero iyo coin ibaye listed kuri Binance ibifite amahirwe yo kuba yagurwa n'abantu benshi bitikanazamuka iriya kati rero nago izaba listed kuri Binance dore ko ariko nizaba ya listed kuri Binance na bintu bya danje zakoze ahubwo ziri gukrashinga cyane mubona kati zen mubona hamster combat mubona iriya meme five dogs gusa ariko wenda reka dutegereze ibyi X Empire dutegereze ibya kati ngira ngo mubona ko na meme five nayo izakurikiraho ndetse ni yitwa W coin niba warayikoze nayo mubona ko iri kugenda igera ahantu heza ndi kugenda bona update niba nawe uri kugenda ubona update ni byiza kandi uko nzajya mbona umwanya nzajya nkomeza kuba updatinga guys hanyuma ngira ngo nibyo ngibyo niba uri mushya kanda kuri subscribe iyi video uyihe like uyisharinge ku nshuti zawe kuko nibyo biduha courage niko kuduha support hanyuma reka tubonane mu yindi video update ndabakunda cyane guys bye bye.